Ibibera muri iyi si nabyo bituma tudakura. Aroni na Soniya bagize gutya barakundana, nuko babitekerezaho bategura ubukwe. Mu kujya mu murenge bagezeyo bati ntabwo twabasezeranya, muri abana nta mwana urera undi, imyaka y'ubukure ntayo mufite. Aroni na Soniya baritegereza bati twe twarakundanye, ariko mwe muri abasazi mudusezeranye nta bindi. Kubaho byo mubiturekere ni ibyacu. Ubuyobozi buti ntabwo tubasezeranya yewe twabibabwiye. Ababyeyi nabo baba bageni bati namwe muri kudusetsa twababwiye kare ko muri abana, ntabwo mugomba gusezerana, muracyibereye mu biraha, none ngo mugiye kubaka urugo. Ngo ni ibintu bidakinishwa mwabana mwe mwitonde, ibihe birahari muzaba mugira ute mubikora ibyo ngibyo. Bati hoya twafashe umwanzuro, ntabwo mwadutandukanya, twarangije gukundana kandi. Ese mwabana mwe mwateranye inda cyangwa? Oya, ntabwo twigeze dukora imibonano mpuzabitsina, ahubwo tugomba kubana. Nuko rero Aroni na Soniya bicara mu murenge bati na vitasiyo twarazisohoye, oya twarangije kuzitegura mudusezeranye. Banga gutaha bicara mu murenge, umuyobozi bimuyobeye ati reka mbasezeranye. Ati n'ubundi nabo nasezeranyije benshi bakuze bujuje imyaka muri iyi mihanda, no muri iyi si biragoranye. Ati baratandukanye namwe reka nze mbasezeranye. Ehe, ubwo mwakundanye mwanze kuva ku izima no kumva inama z'ababyeyi natwe, reka nze tubasezeranye. Nuko rero umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge aba arabasezeranyije, bakora ubukwe gutyo, batangira guterana ububyara. Imitoma rero si ukuyimanuka, batangira kuyimanuka. Nuko bati agateranya babiri se, murumva kabarakaye, twarakundanye mutureke tubane n'Imana, mubireke ibihe umugisha, reka duhite tujya no mu rusengero tubyereke Imana n'ababyeyi. Ati nuko ubukwe buba burabaye, ubu ngubu ubukwe bwarabaye da, n'umugabo n'umugore. Ati umwanzuro bafashe bashyize hamwe, ati kugira ngo mudutandukanye bizabagora, natwe byaratugoye kugira ngo duhure dukundane, ntabwo mwadutandukanya gutyo ngo tubemerere. Ubu ni umusore n'umugeni da, umusore n'umugeni mu minsi mike baraba babaye abapapa n'abamama. Hano tubagezaho utuntu dusekeje, amakuru, diporomasi na politike.